Akomana ahantu ni habi. Byaganje mari. Ndagaswe ni mu bunyerere bwaganje. Urebye nabi wanagwa. Ntabwo wari uhikoce. Ndagaswe cyebo we. Ni ubunyerere. Ni Nyamirambo cyuma. Kiracyana. Ni icyuma cyane. Umenya ni ukukirabura wowe gacwe. Umuntu nyarwanda. Isigaye irenze. No ntabwo uriya mutipe bita ry'umukara. Asigaye abikora ndagasigaye ndambara kumbita ibintu. No zo bita Kagabo. Inde? Kagabo. Man Kagabo ntabwo ndamusacinga ngo. Man uwo muji akina muri filime bita Igihoma. Igihoma se. Igoma uzi irenze no. Haba harimo igipfunsi se. Gusa se. Reka je. N'igipfunsi gusa uzi ripu zirimo. None haba harimo ikigambo kiryoheye ijisho. Uzi icyayi kirimo. Man waziyongoza nkayikoza. Wowe waracitswe. Wota ehe. Ahubwo se bisaba iki man? Ni utumega gusa. Utumega ugasacinga ukora. Ugasacinga ehe gusa. Man kaze mbanze nkojyore. Kojyore ariko wibuka inana zirimo. Njya numva ngo arimo arabyandira. Uziburi. Uziburi. Man kaze mbanze. Uzi ko bikoze nabi nkahita mbishaka mwana. Ariko iriya filime wawe ushobora gusanga iri mwibu. Byada narabibonye. Nabituma biri mu bikira. Ubu sinabikura yo kurya uyu munsi ko numva nashoboye koko. Hatagize ureba inyuma umpereza ibintu byose mufite. Ayiwa nawe mfite agafone akira. Mpereza nawe gira vuba. Muzane n'ibindi musigaranye. Gatabana mfite n'akapridanse. Mugira vuba, mugira. Nagakoresheje akira kano gatelefoni. Gira vuba nawe mpereza ibindi byose. Mumpereze n'ibindi. Ewe mfite n'agafunguzo. Ibyo musigaranye byose nabyo mumimpereze. Akira nebe ngibi. Ni icyana ndagaswe ni ikibogo. Jesus is Lord. Uzi ko nawe nagushimura. Reka je. Man ninjye rushimuta. Ninjyewe. Nkuri so nicyo cyatuma wagushimuta. Waranasaga uzi ko njye icyo ansaba cyose nakimana nanamusasira. Ubona uresha gutyo ukagira ureba niba ko mfite Reka je ako kantu wagira ngo no wawe se wamukorera iki mwana. Jewe. None njye na byabyana ntabwo uzi ukuntu mba mbimereye nabi. Warasuza agafilme none. Wewe wari wahura na miss. Itonde gato uriya mwana nyanankunze njye nanabibonekerwa n'ibikeri witurize. Ibintu wamuhaye wora nabizi. Akukiye namuhaye n'ibice namuhaye gitatu wowe washaka kumuha puridani. Wowe n'uruhare yawe udora. Ahubwo nikora akazi waranasaze. Nibyo ashaka se. Ashaka se. Ashaka kunjyana. Uretse mukane mushyira muri yabikoranye none asigaye kubita. None se ari puridance na bitatu namuhaye igifite agaciro ni. Ahubwo se no kuba kira. Jena namuhaye taci wewe wamuhaye agatoshe wawe. Ahantu ubwo ni iki cyatuma kwemera abantu. Ubona ureshya gutyo ukagira. Muceceke muhindukire mwese ngenda ahita mu nshaka. Yego hata bebe kora hano. Muhita mugira muhindukire ngenda ahita mu nshaka. Umva ma. Nakagenda. Waranasaze usafatira ku burebure ma. Ndajyana ryagara ryawe. Amazaho we. Amazaho ndagase. Ni kurambe buri jeshi. Wesha peti byuka vuba. Reka genda. Kwa cyana we. Ase man ubu ngubu baranzanira no kumaza iki koko ngo warancimuse ubu ngubu se iyo ndeka nkijyana na wa mubebe. Ahubwo ndi kugufata record reba muri kamera. Ugiye kubwira iwanyu yuko twagushimuse dushaka miliyoni 10. Miliyoni 10 si ubwo bazibona. Bagomba kuzibona. Mary we baramfashe ngo ngomba kuzana miliyoni 10 ngo nutazizana ngo ntago bazandekuza ariko niyo wazizana cya gikoma cyanjye ngomba kukinywa amandazi yanjye nasize n'inyanya nkaza nkabisanga bitabaye ibyo tuzicana. Ariko si ubwo ko mana yanjye ubu ngubu tuzahora tuzira amajipo. Ariko mana we ubu ngubu kuko iyaba ndinka ubu ngubu mba nirira n'ibyatsi ibyanjye byose ntekereza ibyatsi nabira nkazo. Oya ariko baravuga ngo urwishigisha rusoma ariko kiriya cyana we. Yesu! Jesus is Lord! Ndashaka aho ngaho yewe. Uzi ko ari umugore wawe. Ndongera kumva umuvuze na rimwe. Ndagukomagura. Yesu we! Asubundi ubu ngubu mana amafaranga reka nkubwire ukuntu uzanayabona mu rugo bataje. Vuga twumve nyine. Ngwino hano nkubwire. Ngambwira wa cyane. Ayiwe, kirambunnye we, kirambunnye, kirambunnye. Babarira ntumvune. Ikigoryi uri mu biki? Ibyo ni ibiki uri gutekereza? Ninde waguhambuye? Ongera wayizereke.